Mu rugo rwacu. Ni karibu. Tumeze muteze? Tumeze neza, turashima. Ndarushye, ubyumva kundushya. Mwakoze urugendo. Oh, Oh, brother! Wow! Yambaye inshuti yacu umutima. Amakuru. Amaguru. Umeze ute? Urugero rwawe rwiza. Rwagenze neza. Rwagenze neza cyane. Umeze ute se, brother? Meze neza. Wow. Eh? Ni ugusigaye ungana se? Eh bana, Nairobi yagufashe. Eh? Niko. Bimeze neza cyane. Gusa ndarushye. Ndarushye cyane. Okay, sorry, ntabwo tuganira iminota myinshi. Njye mugiye ku kazi. Okay. Gusa wanazindutse ariko. Nagerageje. Waze nk'iyaryari. Naraye ngenda. Naraye Kampala, bucya mu gitondo nza. Ndetse uno naraye Kampala, nageze Kampala nijoro, noneho mpita mfata nijoro. Yego. Waje hasi. Yego, ntabwo nkabona aje Niyo n'indege. mpamvu. Uzi ukuntu byantunguye? Nagiye gushaka itike y'indege pe, mbona byanyicira gahunda ndatangaha. Mpita nkubita nza na bisi. Oh, alright, Sisi. I was missing you. Merci. So, noneho rero ngiye ku kazi, turaganira ngarutse. It's okay. Good day. Good day, chérie. Umunsi mwiza. Okay, nawe. Sisi. Okay. Bye. See you soon. Sawa, wakoze. Okay. Ndarushye cyane, ndashaka koga, ndashaka no kuruhukira. Ndakumva cyane rwose, mwaje muze mbere aho muruhukire. Ntiwashye washye nkubitira umwana de. Wisegereza wanjye bakamukubita. Kandi wari ugiye kwiga. Alo, Isaro, umeze ute? Meze neza, umeze ute wowe? Sha, nari maze iminsi meze neza, nta kibazo. None byagenze bite? Uretse yuko ndi kubona nshobora kugira ibibazo muri iyi minsi kabisa. Intera ubwoba, byagenze bite? Sha, urabizi ubusanzwe umugabo wanjye turakundana, tubana neza. Sha, nta mugabo w'imfura nkawe pe. Ndabizi pe. Ariko haje muramukazi wanjye nshuti ya noneho, niba nzarwubaka ndakurahiye simbizi. Uravuga uwuhe? Wa mushiki wabaga Kenya. Sha, ageze hano ariko wakwereka agasuzuguro afite karanuka, aramvana hasi akangeza ku mutwe. Yego mana, akinjira ahise andeba niseseme. Sha, noneho ni urugamba chérie, ni urugamba. Jyewe se uko tutaranavugana, ntaranicara rwose, we yagiye gukaraba, ari mu madushe, ariko ari kunkoresha nkaho ndi agakozi ko mu rugo. Mva, ari kundeba ni seseme, yakumbwira n'agasuzuguro. Njya nibaza niba uriya mugore avukana n'umugabo wanjye, bikanyobera pe. Asuzugura nk'imbwa iryamye. Ese ubu ndabigenza nte, nshuti ya ko ndeba asuzugura? Ubazansuzugura mu rugo rwanjye bivemo aha? Humura, banza ubanze urebe uko byerekera, haracyari kare. Niba aricyo cyiza, banza tuze tubanze turebe aho byerekera, kuko humura, Imana irahari. Ni hatari, ni hatari, ndakubwiye. Akundeba nk'ikimbwa ihaze. Sawa. Nuko mudamu, nuko mwakira abantu se, nta no kumbaza n'icyo mfata. Uko nguko wakiranye muramukazi wawe? Kose nabonaga mukiri muri dushe, mutaranaruhuka ngo mubwire. Nduhuka se? Nduhuka iki? Reka, nta n'isoni, uraje uricaye mu bintu bya musaza wanjye, uri mu ntebe nziza, he? Utararuhuka wagombaga kugenda ugahaguruka igihe ndi koga, ugategura icyo ngomba guhita mbona. Nta soni? Nuko mwari mutaraza muri salo, ibyo kubakiriza birahari mukeye. Uko bihari se? Maze igihe kingana iki nicaye hano? Wowe nta kibazo, reka nze mbanze. Nta kibazo, ntarimo kubibona hasi. Ubwo nguwe gutoranyije ashaka iki? Ubwo yari yabuze abakobwa beze, atari ikigore kiri aho ngaho kitazi no kuvuga, kijunjamye. Ese ubu naganira iki nawe koko? Eh? Sinzi ikintu cyabarakaje. Erega nkeneye kunyakira aha ni iwanjye, ahangaha ni nkaho ndi iwanjye. Utabona warahashatse ukagira ngo uhandushaho ubuzare. Ndashaka kubwira ko nta buzare undushaho hano, ntabwo habi hano. Umusaza wanjye ndavuga rikijyana. Ushatse wamfata neza rero, uranyumva? Nawe byo kuvuga urabona none se, no, ntabwo ibyo ngiye mbijyaho umwana njyewe, ntabwo ibyo mbikorana nabyo. Haguruka se icyo kunywa, ariko noneho ndumiwe ncwe. Murakoze iki? Iki ubona kinkwiriye? Isembuye n'ibidasembuye sinamenya rero icyo. Genda umpitiremo, reka, nta n'isoni. Ibidasembuye n'ibisembuye, ntabwo nywa ibisembuye rero. Genda uzane ibidasembuye. Hari fanta, hari n'amaji. Wa mugore we, ukoze mu yahe mashashi? Eh? Nta soni? Ariko madamu, hano ni iwanjye rero, ndabona. Hehe. Hello, ngo? Hano ni iwanjye. Ehe. Ugende gahoro, tukwakire nk'umushyitsi, ariko kuza kumpa amabwiriza iwanjye ntabwo byakunda. Kuko nasezeranye Reka kuba ari nkubwire rero. musaza wawe ntabwo bivuga yuko uza kunkanga mu Nagira rugo ngo rwa musaza nkubwire wawe. yuko aka Hano kanya ni iwanjye, ndi nyir'urugo. Ndamutse mbwiye musaza wanjye yagutumura, ntarwamenya ko niyo nzobe yageze ayibona harewe. Njye ndasezeranye mada, ntabwo ndi indaya muri uru rugo. Asezeranye. Urabyumva? Kuba ari musaza Narusha barasinyura n'undi munsi. Azakugira Kugira- umugore se? Namuha undi mwiza iyo utagira ngo. Ushobora kuba wibeshya rero. Are. Ugende gahoro, tukwakire nk'umushyitsi. Are. Harya ngo urashaka gufata iki? Mbwira icyo ufata nyiguhe. Ibyo kunywa hano kwa musaza birahari, ariko ntabwo ari amabwiriza umpa, nta nubwo ari itegeko. Wagombaga kuva gukaraba ukaza ukicara nkakwakira. Ego di. Kandi ntacyo wabuze, uretse kuba mbona waje ufite amashagaga no kwiyenza no kugira gute. Ubundi niki cyabaye? Ushobora kuba icyabaye. Hala, ariko mana, ariko koko kuki data yapfuye atarakunyekera? Na data kuko yarateye nkawe, si uko? Ayo. Hanyuma se umugabo wanjye ko ari imfura, wagira ngo nimuvukane? Oya, uteye nabi pe. Banza inda ibyara mweru na muhima, ni ukuri. Icyo nkwakiriza nkakuzanira, uraza kugenda gake, hano ni iwanjye. Naho ibyo byose uri kwivugisha, nta kimwe wahindura. Musaza wawe turakundana cyane, nta kintu na kimwe wahindura. Kandi ntabwo ari we nashatse, nashatse musaza wawe. Hano ni iwanjye, turakwakira nk'umushyitsi, witware nk'umushyitsi. Nutabikunda nyine wasohoka ukanajya n'ahandi. Hano ntabwo ari kuza.